Aka kantu karamfasha cyane mu buzima. Nk'iyo nshaka kugera ku kintu, ngabanya iyo ntego mo utuntu duto duto cyane ngenda nkoresha buri munsi, cyangwa se buri saha, cyangwa se buri minota, bitewe n'iyo ntego n'ikintu nshaka kugeraho. Urugero, nk'ubu ndi kwiga ururimi, buri munsi mfite umubare w'amagambo ngomba kwiga mashyashya, nkanayakoresha uwo munsi wose. Urundi rugero, ukuntu gashobora kuba kagufasha, nkawe urugero ushaka kwiga nk'imodoka, ushobora kunyura mu nzira, buri cyapa unyuzeho ukakimenya, cyangwa ukiha intego y'uko buri munsi ugomba kwiga ibyapa nka bibiri, bitatu ku munsi, ku buryo uvuga uti: "Iki cyapa kivuga iki," ukagenda unabisubiramo, ugenda uhura nabyo. Ese wowe mu ntego zindi ufite, ni ibihe bintu ushobora kuba washyira mu buryo kugira ngo ubigereho buri munsi? Urundi rugero naguha, nk'umuntu ushaka guta ibiro, ushobora gusoma: ese ibintu nariye bifite calories zingahe? Ngayo nguko aka.